there is a work. Rutanga bagomba kumwicaza nk'imikino itatu akabanza kitekerezo kuko nawe ubwe ntago yiyoboye ntago bashye kwiyobora babanze bamwicaze bahereze irambona umwanya cyangwa se niba batabishoboye bamwicaze bamutekereza ahindure ibitekerezo bye ashire umutima kuri equipe nkaje wakoze urugendo rurerure cyane nkaturuka aho bita muri vunga gereyo ndaba irambabaje cyane irambabaje cyane ntago byagakwiye kubatunganya na gasoji gasoji tuba tuyitsinze bice bitatu kubusa Kubera kazi nako naiva. Yino mu frotif.
muhaye ikaze nka Kenesi muhaye ikaze murakoze nashaka kubasuhuza muraba sportif ibya football ni Polisi y'u Rwanda ntabwo yanga abantu bidagadura ntiyanga abantu bishimisha cyangwa se bishima ntiyanga ntibuza abantu kunywa inzoga ariko ikigi inama ni kunywa inzoga mu kigero mu gihe uri butware ikinyabiziga ku buryo nuhura n'abapolisi mu muhanda utari nibagupima batari busanga urengeje 0 n'ibice 0.8 kandi birashoboka abantu benshi basanga batabirengeje bakabareka ariko noneho mu rwego rwo kugira ngo ureke kuba wagira n'icyo kibazo dukwiye kwigira ku by'ibindi bihugu bikora ibindi bihugu bikora ahandi uko bigaragara cyane uko amateko yabo biteganya n'abashobora kugenda bakaba muri iki gihugu bakajya hirya no hino ndetse no mu bihugu by'Uburayi no muri Amerika byateye imbere bavuga ko ntawanyoye ibisindisha cyangwa sinzoga ngo atware ikinyabiziga iyo wasohokanye na mugenzi wawe uravuga uti uyu munsi ndatwara ntabwo ndi busome ku nzoga cyangwa se nawe tujye ibi cyangwa se turashaka taxi cyangwa se turashaka ubundi buryo tugiye na mugenzi wacu dutware icyo dusabwa rero ni ukugira imyitwarire myiza na discipline nta kindi kintu abanyarwanda nibasabane nibanywa inzoga ariko bibura ubuzima kubera ko batwaye ibinyabiziga basinze bibuza abandi ubuzima kubera ko batwaye ibinyabiziga basinze bikubaganya tugabanya umuvuduko ngo bihute cyane bakora impanuka zihitana abantu benshi birangara abari kuri moto nibambare kasike abamutari nibagende neza abagenda mu muhanda nibagende neza twirinde impanuka dukore ntabwo wakwishima utariho cyangwa uziko ejo uzagira ikibazo ikintu gikomeye cyane nimudufashe rero ubutumwa mugeze hirya no hino ziranuza twashyize hariya buriya butumwa twashyize hariya mu busangize bagenzi banyu ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye interview nk'izi nazo muzibahe ndetse buriya butumwa bw'abakapiteni batanze mubahe nejo ntabwo turabararetse muze ku mukino wa Police FC na Sunrise uko kalenda yose iteye mumenye ko ubutumwa tuzabukorana kandi ndumva ko tuzi intego yuko rwose impanuka zitagomba kuba ikibazo muri iki gihugu. SG wenda ku bijyanye n'amafaranga polisi ije mwavuze ko yari isanzwemo batubwira ku bijyanye n'amafaranga nta kintu yashyizemo n'ubwo bufatanye gusa hanyuma ubushize kuri Yasiga twabonye hari ibyapa kuri Yasiga na Rayon Sports Super Cup
match itangira mwabikuyeho byatewe n'iki afande musanzwe mufite ikipe ya Police FC kubera iki mutahisemo kuba ariyo mwakorana nayo yonyine ya murakoze ibijyanye n'amafaranga nta mafaranga yandi arimo ariko nkuko nari nabigarutseho ubufatanye bwacu na police ibyo dukorana nabo tubibonamo inyungu kuruta n'amafaranga kuko umutekano ni uwa mbere twese turabizi kandi ibikorwa dukora bihuza abantu benshi ibikorwa rero dukorana na police agaciro tubihakara rutaka amafaranga nta mafaranga rero nta nubwo hari twari kubahuka kuvuga ko kugira ngo tugire uruhare mu gusakaza ubutumwa nk'ubu ngubu ntabwo twakubahuka kuvuga ngo police nibanze itanga amafaranga kuko natwe nk'abanyarwanda mbere yuko tuba muri Ferwafa cyangwa tuba ba footballer tugomba kugira uruhare mu kurwanya no gukumira impanuka nicyo navuga kubirebana n'ibyapa byari biriho nkuko wari ubibajije no uburyo nta kidasanzwe cyabaye ahubwo twagira ngo bizakorwe binoze neza harimo ibyo twari tukinoza cyane cyane ko nkuko mubibona nkuko afandi yaramaze kubivuga turifuza ko buba ubukangurambaga buhoraho buzaba cyangwa bwatangiranye na shampiyona bukazakomeza kuba kugeza igihe izarangirira twumvaga rero byagira agaciro twasanze byagira agaciro bitangijwe mu gihe cya shampiyona kuruta kubikora kiragiye icyo mwarimu wajije kijyanye na impamvu ki police atariyo yatangiriweho oya tumva ko police urumva ubundi n'urwego rushinzwe nyubahiriza tegeko uburyo tubahiriza amategeko ashyirwa mu bikorwa no kugenzura ibyo byose kandi rero kuko twemeranye gahunda na Ferwafa yuko tugomba kubitangira shampiyona itangiye ntabwo twajyaga kuvuga ngo tuzatangirana na Police FC niyo mpamvu nakubwiye ejo tuzakomeza nayo ariko izakomeza nayo imikino yayo bizajya biba nk'uko nari mbibabwiye twumva rero ubutumwa cyane cyane butari abakinnyi ba Police cyangwa Police gusa ahubwo bari abanyarwanda aho twagira Imana tukabona abanyarwanda benshi isari yose umuntu atorewe wese twiteguye n'abadukora n'ababyeyi.